Nunda nakintu kirimo. Ndanda shonje. Dufite inzara turashonje. Zari meze nabi muturwane. Nari ngibiko bibiri gusa. Inzara ahubura twese. Nta buzima, nta buzima. Imbere bakujya ibijyo bya Nigeria sambire. Inzara iratomaze pe. Ubwo ni gutungwa no numuka w'Imana nta bindi. Ejo nararyamye ndaro. Inzara inandiye ndeba hejuru mu mabati. Biranga. Ubu njye bakugite cyanjye. Nasaba ibiryo. Ni kurya ndashaka kurya neka. Ni inzara inshajishije kubaho nabi. Ubu ndabaha iki? Inzara iratwishe. Inzara irahari byo. Muri gisagara iratumaze inzara. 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 Ari inzara. Inzara iratwishe. Ni inzara. Inzara iramwishe. Uno muvandimwe yishwe n'inzara. Sha turashonje cyane pe. Amwuka mfite muze. Uwo muyobozi ari mu modoka ye arafite umuceri mu nzara afite ubugari afite kawunga arafite byose ntamenya ko nshonje jyewe ntiyabibwirwa n'iki se ko baba bariye twebwe tutari Ese wowe ntabwo urumva inzara koko? Radio umwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 20 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe na Bwana Amani. Bwana Amani mwaba mutwumva ngo musuze abakunzi ba Radio umwe musuze abanyarwanda bari bamaze rwose igihe kirekire cyane batakumva ariko Habari nibwira ko rwose bari buze gushimishwa no kongera kumva analyse zawe. Jambo ni byawe. Murakoze cyane kuri Radio Ubumwe, nshimira umuyobozi wa gahunda umuvandimwe François Mutuyemungu kubwo kuma akanya nkaka no kubasha kongera kungarura mu kiganiro kugira ngo mbashe kongera kugira icyongezaho inshuti abavandimwe abanyarwanda muri rusange aho bari hose mu mpande z'isi. Murakoze. Murakoze cyane Amani. Igihe kirekire cyane ariko ndabizi ko wakurikiranaga ibintu byose kandi muri geopolitiki ukurikirana uko ibintu bimeze iriya ntambara muri Congo wakomeje kuyikurikirana cyane. Ubukene mu gihugu ni ikibazo gikomeye cyane ifungurwa rya Paul Rusesabagina ni ibintu bakomeje gukurikirana cyane urubyiruko imbere mu gihugu urimo urabona ko mu by'ukuri ubushomeri ni bwose ubujura ni bwose abandi bo bati turabarasa ukaba haratanzwe itegeko ryo kurasa ngo icyo bita umujura ariko ubwo gitangaje cyane ni uko abibaza miliyari nka bamuri iki bo nta kuraswa bivuga ko ibifi binini byo bitwara za miliyari nta gihano nta kuraswa ariko wibye tuvuge ikiro cy'isukari we bagomba kumurasa wibye televiziyo bagomba kumurasa ariko ibye za miliyoni 100 abo ngabo rwose nta kubakoraho babura n'abanari hanze turasubira turebe no muri Congo ese bihagaze gute Kagame yakoreye urugendo mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika aho yagiye muri za Benin za Guinea Bissau ariko muri Benin akaba yaravuze ati ikibazo cya 2023 ntabwo ari cyo kibazo ahubwo ikibazo ni ubutaka bwa Congo
utako bwacu ko bahaye Kongo ariko bakongomani bakaba basubiye inyuma mu mateka ubwo bugasanga igice kinini cy'u Rwanda kimwe cya gatatu preske kimwe cya gatatu cy'u Rwanda cyahoze ari icya Kongo ahubwo ubwo bagabanyaga imipaka ka Rwanda bakongeyeho ibice byakagombye kuba byarabaye ibya Kongo iki nacyo ukabona ko mu by'ukuri Kagame ajya kuvuga biriya bintu nibyo nkuvuga ngo nta bajyanama agira ntabwo babimugiriyeho ngo we abanze nkeka ko afite abantu bize geografi ibyo aribyo byose bakagombye kuba barabanjije kumugiramo inama mu bijyanye n'ibyo bagiye kuvuga ko nta kuntu perezida muzima yagira gutya akasohora statement nk'iriya ati hari ibice byanjye by'igihugu cyanjye byongeye kuri Congo Congo igahita izana n'ibimenyetso ikahita twayibonye rwose irahari igaragaza ko kimwe cya gatatu ahubwo cy'u Rwanda cyari kuri Congo ahubwo baduhayeho bavuze bati ka Rwanda mukongereho rwose ke kuba konyine ke kuba gato babingana kuri iyo none bwana Amani abarangira ngo ubaze ku kibazo uyu mwakurikiye arimo mugubira mu gihugu urubyiruko rwarize amashuri rwarangije ko nta kazi inzara ni yose ubukene buranuma dukeka ko na buriya bujura tugumya kubona ni hejuru y'uburyo FPR yakenesheje abaturage aho ubona benshi bambuye imirima abandi bahengishijwe ibihingwa bimwe ibyo bigaruka bigatera na buriya bukene abize bize nabi ntibashobora kubona akazi kubera ko abantu mu gatsiko baba barajyanywe hanze bakajya kwiga amayunivesite akomeye akaba aribo bataha bakaba abantu bakomeye bigaragara ko nyuma y'uko abana biga base na manyina bagurisha imirima birya bakimara barangiza bagasanga badashobora kujya ku isoko ry'umurimo ngo bahangane n'abana bo mu gatsiko baba bavuye kwiga muri za Harvard muri za University za Oxford za mu Bwongereza hariya bikwereka ko mu by'ukuri mu gatsiko bubatse ikintu cya apartheid nibwo ko twadukunda kubiganiraho aho rwose ubona ko abana babo usanga barangije muri za Harvard muri za Oxford mu Bwongereza ku buryo iyo bagarutse mu gihugu rwose nta competition birwa bagirana ab'imbere mu gihugu uretse kubavomamo za Minervale yama universite twumva menshi cyane yavutse ariko datanga ireme ry'uburezi aho twabonye ko kuko mu by'ukuri ama universite amaze imyaka 30 yigisha ama universite dufite mu gihugu preske mu ntara zose ariko bakaba bagomba kujya gushaka ngo abarimu muri za Zimbabwe nayo hose bikwereka ko mu by'ukuri FPR yashyizeho policies bya bindi byo kwicira ireme ry'uburezi babizi kandi babishaka kugira ngo abana ba rubanda batazagira icyo bavanamo ariko ababo boherezwa kujya kwiga hanze bazagaruke nta competition ku isoko ry'umurimo nkaba nabyita ko ari apartheid kubera ko ushaka kugira ngo akore ikintu twakwita nka slavery buhake urabanza ukima igice kimwe uburezi kuko uburezi buriya ni education ni ikintu gikomeye cyane iyo wimye abantu education abo bantu bishe ko urumva imyaka 30 hari abantu babujijwe uburere bwiza bigaragara ko mundi mu myaka 50 iri imbere ntacyo bazavamo ariko abana babo bo bagomeza kubohereza kwiga hanze bari ko banavanamo ireme ry'uburezi ryiza bahagaruka ku isoko ry'umurimo mu Rwanda ugasanga nta muntu bahanganye ko ntabwo yafata umwana uvuye muri Harvard kuri mu gatsiko ngo ajye guhangana n'umwana urangije kuri yereka hariya nta kintu asohokanyemo ntongira ngo ugire icyo tubwiraho nkawe nk'umuntu ukiri muto kandi wize muri ziriya sisiteme niki wabitubwiraho ko kiriya kintu abantu batabona ko ari ubuhake ariko kandi buvuguruye buri moderne aho bakubesha ngo barimo barakwigisha ugasohoka kugwa igipapuro ariko ntacyo kimaze kubera ko abana babo boherejwe hanze baba bagarukanye impamba izabasindagiza mu myaka 50 iri imbere niki mwabitubwiraho eri amani urakoze cyane kunsubiza ijambo mu by'ukuri burya baravuga ngo kuvuga uziga ni byiza cyangwa kuvuga nanone urasa ku ntego nabyo birafasha nk'urubyiruko cyangwa se nk'ireme rya edikasiyo ry'uburezi mu gihugu cy'u Rwanda impamvu mvuga ko ibyo tubona ubu cyangwa tuzabona imbere mu gihe agatsiko kakiri ku buyobozi ntitwitege ibindi bishya ni uko urubyiruko bwo bagomba kururangiza barwishe impamvu z'ibyo
nuko turabizi neza ko uburezi education mu Rwanda uburyo ihagaze ntago nkuko abikomeje ngo abana babayobozi biga muri za Harvard cyangwa andi mashuri akomeye umwana w'umunyarwanda ari we mwana w'umuturage utanga imisoro ariyo misoro ikoreshwa kugura zira ntwaro zo kwirwa babarangiza zitangwa na baturage bo hasi kuko ushobora gusanga bari abantu bakomeye bari mu nzego zo hejuru niyo misoro yabo itajya iva mu mifuka yabo kuko baba nyine bari ku ruhande rw'agatsiko kandi agatsiko kujya gatanga gakuru bakishyira babaturage birirwa bitaba amaguru kwitaba amaguru ngo ndavuga guhinga birirwa mu mirima ugasanga ari bo gukamuramo kwa duke baba babonye bakatwishyamo abana babo ariko abana babo leta ibizi neza ko nta kazi bashobora kuzabona mu gihugu cyabo cya gakondo cy'u Rwanda kubera iki ntabwo wafata umuntu uvuye muri Zimbabwe ngo ajye kwigisha mu Rwanda atavuga ururimi rw'Ikinyarwanda uwo muntu avuga Icyongereza umwana w'umunyarwanda wavukiye mu Rwanda utageze ukandagira no muri Kigali cyangwa se ngakandagira hanze ya Kigali ajye mu kiri gihugu Kenya cyangwa za Buganda umwana ntago Icyongereza wahita umuzana ngo umushyire muri iyo system ngacyumve cyambere umwarimu umwigisha nyumva icyo Kinyarwanda ngo amubwire mu Cyongereza nawe umwana atabyumvisha amusobanurire mu Cyongereza aho niho sisteme yo kurangiza abanyarwanda ari bo abanyarwanda tubaka ari umubare mwinshi kujya babatoze ubujiji ariko ubujiji bw'abantu itwa ko bakandagiye mu ishuri ari ubona nk'iyo basohotse kuko nta kazi babona ari bo babandi ubona bose bajya kuzuza iwawa ari bo babandi bafata ati uyu niwe w'iby'igitoki umupolisi yamuhagarika ati yari agiye kurwanya isasu ikamufata mu mutwe kugira ngo imufate mu kuguru abo nibo bana b'abanyarwanda bakanyarwanda birirwa bitaba amaguru kugira ngo babone imisoro y'igihugu babone n'amafaranga yo kwishyura abana babo mu gihugu cy'u Rwanda kuko n'ahandi bafite ho kubajyana aribyo bya bindi bahora babeshywa bavuga ngo iterambere ariko turabizi neza tutagiye kwirengagiza ngo turebe ukuraho kuri uko bijya mu by'ukuri abanyarwanda kwakagombye kuba twaragize impinduka mu gihugu cyacu kera cyane ariko twebwe ubwacu nk'abanyarwanda turitinya ntituzi icyo turi cyo ntituzi icyo duharanira dushaka kugeraho ku bw'izo mpamvu nizo ubona igihe cyose umwana w'umunyarwanda utegamiye ku gatsiko cyangwa muri sisiteme ya kiriya gihugu igihe cyose uzahora ubona ko ari ikibazo gikomeye kuko nk'iyo turebye baravuga ngo urubyiruko rw'ejo ngo akazi bahora babatega iminsi nk'iyo ukurikiye neza umuntu akubwiye ngo uzaze nk'iki ejo mu by'ukuri yubaze ejo ntihajya hagera nk'urubyiruko tuba tubeshywa kuki uwo muntu kwizeza ikintu cyo kuki atakiguha uyu munsi turimo niho navuga ko agatsiko kashatse kugira koza ubwonko iyo bavuze ngo u Rwanda rw'ejo kuki tutagagombye ku Rwanda rw'ubu rw'uyu munsi uyu munsi ibyo tutakora uyu munsi ejo tuzabikora tubihawe nande mu by'ukuri abanyarwanda twakagombye kumenya ngo nituba tuzi ikiturimo tukaba tudatinyuka kugisohora nta munsi n'umwe tuzabura kuba abacakara n'ubwucakara bavuga ko bwaciwe bw'ababeberu bw'abakoloni baraba abazungu ariko ubucakara bumeze nabi n'ubwo gukoronezwa n'umuntu mu bwuru uri muri umwe muva amaraso kimwe mufite uruhu rumwe nibwo bukorone bubi cyane buke kuko uwo muntu abaza uko umeze kose aho wiyagamburiye akabaza aho yakubita uko wavuga kose akabuza uko yakubona
kurusha ba bazungu batumvaga byivuze n'ururimi rwacu. Niyo mpamvu njye mvuga ngo ibyo duhora tubeshywa nk'abanyarwanda twagombye kubona ko igihe cyageze. Ariko noneho kuba natwe baravuga ngo uwigize agateba yorivu, natwe nk'abanyarwanda tubona ko ibintu bimeze nabi mu gihugu cyacu, ariko tugaceceka tukaruca tukarumira. Niyo mpamvu ntatinya kuvuga ko natwe nk'abanyarwanda muri rusange ari wo mubare mwinshi twigize agatebo. Niyo mpamvu FPR cyangwa agatsiko kemeje kudushyiramo ivu. Ivu mvuga ni iki? Ni bwa buryo bwo kutwoza mu bwonko, kumva ko ntacyo twageraho, bahora baduha promesi zitajya zigeraho, kuko bazi ko ibitekerezo byacu uburyo kidutekereza barangije kubiha limiti aho udashobora kurenga gutekereza. Ari niyo mpamvu wakumva umukuru w'igihugu atagira isoni kuvuga ngo byambabaza mvuye ku butegetsi ubungubu, kuko ntawe mfite nigeze mbona wansimbura ufite ubushobozi nk'ubwanjye. Mu by'ukuri nk'abanyarwanda tugomba kuvuga ngo ibu ufite umubyeyi akakurera ukageza imyaka 18, umubyeyi akaba ataguha n'akana gato ngo we wagacunga ukagereho responsibility, bivuga ngo ni umubyeyi gito. Niyo mpamvu n'abanyarwanda ugomba kumenya ko FPR cyangwa se agatsiko n'abayobozi bako n'abagahagarari ni ababyeyi gito. Iyo umuntu amara imyaka 29 hafi 30 akaba abona mu gihugu cyose bose ari amadebe, umugani wa bamuriki, ntekereza ko ari ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye cyane, tugomba kumenya ko uziko atari muri iyo sisitemu y'abantu bogejwe mu mutwe, yakagombye byibuze kugira uruhare agira nkatwe nk'urubyiruko. Cya mbere tukumva ko ibyo yabwiye abatubanjirije bafite twari dufite imyaka hafi muri za 10-12 tukaba tugejeje muri za 40 akiriho ari perezida, babandi yemera ayavanga urubyiruko rw'ejo, urubyiruko rw'ejo bakaba bamaze kuba abasaza ntacyo bari bageraho. Ubwo tujye tumenya ko ni igipindi baduha. Niyo mpamvu tutakomeza kwizerera ku muntu uzi ko ari nko kumuheka, ariko uzi ko neza ntaho azakugeza, ahubwo azarangiza akurunduye akurangije. Abe turimo kubona arimo kubu mu gihugu cy'u Rwanda inzara iravuze ubuhuha mu by'ukuri. Nahoze ndimo kureba ndimo kumva ejo hashize aho ikiro cy'ibishyimbo bavuga ko ari 1500 ikiro cy'ibishyimbo. Ubu rero wagerageza gutekereza ubuyobozi buriho, ni uko ari bwa buyobozi budahinduka, kuko ntekereza ko hariho ubundi buyobozi buhinduka bugira igihe runaka, wati umuyobozi n'imyaka 4-5 cyangwa 5 manda ebyiri byibuze. Umuyobozi wajyaho agakora ibidakwiye tuba tuzi ko uzajyaho ashobora guhindura ibyo bintu, kuko ubaye ku buyobozi nk'akara nk'umuntu waharazwe nk'umuntu hafata akari nk'akarimake, nta cyiza nta education umuturage yabona cyangwa umwana w'umunyarwanda yabona ikwiye. Ari nawo mpamvu ubona abana babo babajyana mu mashuri yo hanze, kuko ntekereza ko uri umuyobozi mwiza, uri umuyobozi mwiza ukiri aho ngaho. Niyo mpamvu kiri aho ngaho ntawe nshyire mu ijambo. Niyo mpamvu uvuga ngo ibi bintu bimeze bimwe bya kera. Urabona ubwo abazungu bazaga batangije amashuri, amahirwe yahawe abana b'abatware, abana bakungoma gusa kugira ngo aribo bazasimbura abazungu nibazaba bagiye. Aka kanya nabwo urimo urabona yuko amahirwe ahabwa abana babo, twebwe abacu ba rugara abana b'abaturage basanzwe babajyana muri za nayine mukiga imirima yanyu muyigurisha, kandi niba nde bayigura ni ba bandi n'ubundi kuko nibo bigurijeho amafaranga, barangiza babo bakabohereza hanze. Ibyo kintu barakizi neza, niyo mpamvu navuze ngo ni apartheid.
muri cya gihe cya kera amashuri aza hajeho byo bitega ngo indatwa ni amashuri yinjiyemo abana b'abatware gusa anaho bavuye nibo bari bonyine bagomba tugasigarana ubutegetsi nyuma y'ibi byose n'uyu munsi hano ukabona ko barangije gutegura abazabasimbura kabareba ubwera bivuze ngo abana babo ngo barabigishije kandi barafashe ngo nta na doubt bafite ko rwose bazabakurira mu ngata bazabasimbura igihe bazabashaje kandi yo kura nabibona FPR yateye ivuze kuvuga ngo Habyarimana afite igisirikare cy'ubwoko bumwe kakanye niko bimeze na hariya urabona yuko kadete baragenda bagaselekisiona ntabwo ari burumwe ubona umuntu binjemo bibaho memu no mu batutsi binjiramo ndani ndani bakamenya uwo mututsi nuwahe igihe kako n'umututsi wabo urimo wenda ava kwa bakayimo batamwemera kwinjiramo cyangwa kwa ba Patrick abahutu bo bavamo barebye amazina gusa iyo barebye ba ntakiruta imana hakiza imana nshimiye imana ayo bayavanamo rwose hari umwana w'umuhenge yigeze kuduha kuduha ubwo buhamya mu myaka yashize muri za 2010 ati nakoze ikizamini ndanagitsinda ariko muri screening gusaba reba amazina gusa akuza imana akiza imana bahita bavanamo kandi kabageze kuyivugaho ati abanyeshuri barimo gutsinda muri za South Africa iyo ngiyo nibahakiza imana nshimiye imana bicaye ko buriya bavuze ikintu gikomeye cyane mwaribonye ko kabirebe abwira abacika cumi ati nyamuneka mudufashe tujye guhiga bariya abana tubahungete batazabasimbura ku butegetsi ari kubera ko bazuka b'imbere mu gihugu bo babimye uburere babimye uburezi na education babaha kubera ya apartheid baba bubaka none uko ukavuga uti nimba mu buryo bw'ubwenge cyane kandi buri modernize bo bararangiye kabirebe bivuze biri on record aba bana bacu turi sure serious certain ko bazasigarana ubuyobozi igihe tuzaba dushaje kubera yuko barize kandi barafashe kandi uko bareba za kadete mu cyo ukabona ni intoranye gusa kandi baraje batera baravuga ngo baje kurwanya kwironda agatsiko n'ibiki byose ariho ubona ko ari n'ikibazo gikomeye cyane uraba mu nzego zikomeye zifata ibyemezo ari abantu bamwe ugenda ukagira abantu bamwe ukibaza uti ibi bintu ngo ni ibiki barategura ibiki aribyo mvuga ngo ibi bintu uko bizagenda kose urabona ko harimo abantu basigajwe inyuma imyaka mirongo itatu irashize uvuga ko kongera kubikoresha cyangwa kubikosora bizasaba n'imyaka nka mirongo itandatu kuko ni inshuro eshatu z'ibiba byabaye ku buryo n'uzajya ubona abantu bashikajwe inyuma imyaka makumyabiri kugira ngo bazashobore kuratrapa n'abatoya bisaba byibuza inshuro eshatu abafite imyaka icumi bagomba kuba bafite mirongo itatu nibwo baba basa n'abarimo guheza amashuri n'ibiki byose iki kintu nacyo mbona ko mu by'ukuri ari ya apartheid igihe navugaga kandi apartheid ijya gutangira barabanza bakigwizaho amafaranga urabona ko aba bantu bubatse ikintu cy'uko abantu bahoze mu gihugu bafite amafaranga bagomba kuyabavanaho bose bose kuko naguha nk'urugero reba nk'umuntu bita Rwigara umuntu wabafashije muri ziriya ntambara zose barwanye akora ibyo bamukoze baramwishe umuryango barafunga inganda baratwara amafaranga baratwara reba umuntu nka Kaje Gwakwa nta muntu uzi ko yari afunze mu bagira ibintu bazaje bune Kaje Gwakwa bavuga ko 50% y'urugamba rwa FPR yabigizemo uruhare ku mafaranga ye ariko reba ibintu byose baratwaye tukareba nk'abantu nk'abamporanyi bari bafite iriya sosiyete d'assurance solace ibintu bye byose baratwaye ejo bundi ko yivugagamo yivugishaga ngo ibya traffic pro ngo yamenye ko ngo yari yase n'iki nuko ngo Mporanyi yigeze kuyiyobora akaba avuga ko ngo Mporanyi yari we yavanye amafaranga kugira ngo abone urwitwazo rwo gutwara ibintu bya Mporanyi ko imitungo afite yayivanye muri traffic pro kandi traffic pro ya Kagame aka abantu bakurikiranye bya traffic pro yari yarashinzwe n'abarimu kandi ntawe twigeze tubona ko papa wa Kagame yigeze ba mwarimu yatuze ko ari umushoferi yari umushoferi ibwami cyangwa ku bazungu ndakeka sinibuka neza ariko kiriya ni ikinyoma cyambaye ubusa yakoresheje kugira ngo abone ko atwara iriya mitungo abarwayi mukamba abandi bose abantu bandi amagiye abantu ba mironko reba mironko barafunze ariko turabizi ko bototera iriya mitungo ye babuze uko batwara ko buriya mironko niyo muntu usigaranye ibibanza biri ahantu hakomeye cyane nka Gikondo yose niye
Gikondo umusozi wa Gikondo hafi hose nuwe babuze ukuntu bagutwara hariya mu mujyi haguru yo kwa Barubangura hariya hahoze mu Bahinde bacururizaga amapine n'ibiti byose bien de change kirya kibanza cyose kizamuka kikagira kuri Caritas n'iki za byumbariya nawe afite ahantu hanini cyane mu mujyi hariya ibyo imitungo bashaka gutwara bikwereka ko mu by'ukuri mu gatsiko amafaranga yose barayafashe Kagame niwe uyafite ibyo bikwereka ko ujya kubaka apartheid urabanza amafaranga yose ukayirundaho warangiza ukicisha abantu inzara ukajya uhereza ushaka kandi ukamunyaga igihe ushakiye kugira ngo abantu bose bahore bapfukamye kandi bakirizwa ibyo mvuga ngo ni ubuhake bwagarutse ariko buri modernize basa nkaho babunyuza mu mategeko kandi ugasa n'ubwemewe abapfa bagapfa bakombera bakabihombera ingingo tube tubirekeye hano tuzayigaruka ku bintu bitandukanye reka noneho turebe ku kibazo kijyanye n'ubujura bukomeje aho hasohotse itegeko polisi yatanze igikuku umujura wese ufashwe agomba kwicwa ariko abo ngabo nabibye inkoko nabibye igitoki nabacukuye imyumbati ibijumba kubera inzara ariko abantu bibye za miliyari bagize gute bakabona bari hanze nta kibazo ntawo bareba rwose nababamura iki ngo bafite ngo za miliyari tutazi iyo zavuye ukabona rwose bo nta kibazo baburanye bari hanze bagapretendiye ko bamufunze bageze gute ibyo babivugaho iki ukurikije uburyo ni wa mugani bavuze ngo mu rukiko burya ngo umuntu wibye inkoko ahabwa igihano kinini kurusha uwibye miliyari urakoze njyewe birabyo njya mbireba yo mbibonye ku ruhande rw'uko mba nzi ko abarimo kwicwa ni abana b'abanyarwanda bavutse nka bari abana abandi b'abakire nuko amahirwe atangana mu by'ukuri abaraswa na ku giti cyanjye sinavuga ko baba babajije wenda icyo gitoki cyangwa iyo nkoko ubwo ntekereza ko babajije icyo bari cyo icyo ni icya mbere wakumenya kuko nanone burya ntabwo wavuga ngo umuntu yibye inkoko ararashwe tuzi ko hariho n'abagurisha igihugu cy'u Rwanda bakigurishije ariko bakaba bakidegembya bakiriho bakiwakomera amashyi ibyo ni ibintu bibabaje kuko niyo twavuga ko ibyo bakora babicisha mu mategeko turabizi ko ari amategeko yanditse ariko umuntu yafata ho desiziyo aba ari umuntu umwe si ukuvuga ngo bashaka gukatira Francois bakabona Francois afite ukuri wa wundi mu gihe agisinziye ntibakugira umwere ntibakugira n'umunyabyaha bakubika kugeza igihe wa muntu azakangukira icyo ni ikibazo mu by'ukuri buriya bujura buri mu gihugu cy'u Rwanda burahari nibyo koko burahari nibyo ariko se ibyo abantu mu kwiba barimo kubyiba kuko babikeneye barimo kubyiba kugira bongere ku bindi cyangwa mu kubyiba bitewe n'inzara kuko buriya baravuga ngo uwakwibira inzara buriya kuri njye mufata katara ntabwo nafata nk'umunyabyaha hubwo uwiba hejuru y'ibindi afite ufite miliyoni icumi usubiye kwiba izindi miliyoni icumi mu baturage niho wakagombye kuraswa bishoboka niba abona ko kuko iyo tegeko barangije gufata iyo desiziyo nibahere kuri biriya bifi binini nabo bazi nabo ari bo kandi biherewe kuko nk'abari abaturage bicwa ntekereza ni ka karengane ari niyo mpamvu igihe cyose ngiye mbwira umuntu w'umunyarwanda aho ari hose uwumva ko agifite ubumuntu muri we wumva ko hari icyo yadesida muri we wumva ko hari icyo yageza ku wundi munyarwanda bahindure icyo twita tekinike sitarategi barimo gukoramo zihinduke munyarwanda hari abari hanze aha baba bagutegereje bakwakize yombi si ngombwa ngo mvuge ngo ni hehe
ako byibuze aho kugira ngo upfe nk'imbwa wapfa nk'intwari aho kugira ngo uraswe kuko bavuga ko wibye uwo mwumbati cyangwa icyo gitoki kandi ushaka kujya kwikiza inzara yoboka icyo nicyo cya mbere ntabwo umunyarwanda yoboka iyo mvuze kuyoboka jyaho uzi neza ko ugiye guharanira ukuri kw'abanyarwanda bose kuko iba amaraso yawe aguye ku gasozi bitewe n'igitoki akaba ku gasozi bitewe n'inkoko munyarwanda navuga ko n'ubugwari kuko turabizi neza kwebwe rubanda rugufi agatsiko ntikadukeneye mu gihugu niyo mpamvu badufata nk'abakoloni badufata nk'abacakara babo ubwo rikosa ryose twakora ha rubanda rugufi nta munsi n'umwe tuzabura kwicwa nk'ibimbonyo nta munsi n'umwe mubyemere mubikunde mubyumve mutange komantari wenda mutukane muvuga ibyo muvuga ariko uko niko kuri umwana wabariye abajenerali cyangwa abantu bakomeye nkubwije ukuri ko abenshi birunzeho imitungo nk'umwana akaba afite imyaka muri za 25 akaba afite nka miliyari nk'ebyiri z'amanyarwanda unaba umubwiye aho yakoreye ntiyakubwira ariyo ya mitungo ya babandi bayishatse kera kubwa Habyarimana bavuga ngo yabagiraga nabi kandi ubwo we yari yarabatonesheje noneho bamaze kurengwa baramwihinduka ariyo mitungo abana babo bajenerali barimo kubyinamo njye mbwira umwana w'umunyarwanda aho ari hose wumva ko agifite akenge kazima batari bamukoropa ngo bamurangize mu mutwe inzira zirahari ziragendwa aho kugira ngo upfe uyu munsi uzapfe ejo ako byibuze upfe uharanira ukuri kandi si ngombwa ngo yushatse guharanira ukuri si ngombwa ngo upfe utarakugeraho kandi niho wapfa utakugezeho inzira uba waratangiye n'abandi bayikomeza niho mpamvu ngiye numva ko rimwe na rimwe natwe nk'abanyarwanda rubanda rwo hasi kandi ari twebwe rubanda nyamwinshi natwe rimwe twishyira hasi cyane nibyo koko ubuyobozi buriho buradupfukamiye ariko se ko tubona ibihugu byinshi kudeta zibamo yewe tukabona n'abaturage bagiye muri pisine perezida yuriye indege yahunze twebwe kuki bitabaho ni kwa kundi turaha twumva ko nimvuga ngo barankubita agafuni cyangwa bakanshyiramo iryo sasu ariko se nk'abanyarwanda iba turi miliyoni icumi miliyoni icyenda ni abana b'abanyarwanda bo hasi abaturage bakenye babayeho nabi kwishyize hamwe bajya bavuga ngo abishyize hamwe nta kibananira reka nibutse abanyarwanda menya yari insigamugani cyangwa yari intuza aho umusaza yarebye icyo yaraga abana be akibuze arababwira ati bana banjye mufate izo nkoni buri wese afate inkoni ye muzivune nimurangiza mufate izindi nkoni eshatu muzishyire hamwe ugerageze kuyivuna urebe birangije koko ba bana inkoni eshatu bananiwe kuzivuna kuko zari ziri hamwe aje abwira ati ino mirima yanjye n'amasambu yanjye nayatabyemo ubukire nuko ntazi aho buri ariko mubushakishije mwabubona icyo nshatse kubabwira ni ugushyira hamwe nkatwe bana b'abanyarwanda bo hasi rubanda rwo hasi twebwe tuvi leta icira amazi leta ibona ihoride ihuha do poromisi zitajya zibaho tugomba kwishyira hamwe nta muzungu uzaza kuduhindurira amateka twe tutayihinduriye ibyo abanyarwanda babyibagirwe nimba twebwe tutemeye gushyira hamwe tuvuga ururimi rumwe kuzajya gutransletinga ikinyarwanda mu cyongereza kugira ngo umuzungu acyumve yumve akabaro kacu bizadutwara imyaka n'akaka
aki gihe cyari iki cyo ku mwana w'umunyarwanda wo hasi kwa yatangira kubona ukuri rubyiruko ngende bakangurira mumenye ukuri ukuri nuko tudakunzwe n'ubutegetsi buriho ukuri nuko nta mwanya numwe tuzijya tubona mu butegetsi bw'u Rwanda mu gihe iyo system ikiriho aki nama mfite nibwo nimwe yonyine ni wo gushyira hamwe umunsi twashyira hamwe nizo ndege bafite ntago bazikwiramo kugira ngo babone uko zibahungisha byibuze umunsi umwe nawo ziranyiko zidukatira nawo akazisanga imbere yazo nicyo nabwira umwana w'umunyarwanda dufungura amaso dukora kugira ngo twice kuko twibye inkoko niba nta kazi koko turabizi ko mu gihugu nta kazi karimo tujya gushakisha akazi ahandi dufasha abakwiye gufashwa byibuze niyo leta iveho kuko ntengereza ku ijambo kukuraho leta abantu benshi baritinya niyo bagiye kurivuga baratitira ariko mu by'ukuri b'ubutegetsi buriho budakora neza kuki butavaho hakajya tukagerageza abandi ntekereza ko uvuze ko nyirugo yapfuye ntabwo ari njye uba wamwishe cyangwa undi uba wamwishe iyo tuvuga ibitagenda ni uko biba bihari kandi ibyo bigomba guhinduka guhinduka mu nzira nziza cyangwa se mu nzira nanone y'imbaraga imbaraga nk'abanyarwanda ziturimo tugomba kuzisohora tukabyerekana ntekereza ko njyewe nagushubije ijambo ariko nsaba ku rubyiruko rwa gufungura amaso tukareka kunyanyaswa mu gihugu cyacu tukareka kugira abaretwa b'abantu runaka kandi uburetwa bwaracitse ntekereza ko abanyarwanda bagombye gufungura amaso tugafashanya nk'abanyarwanda tukagumya ko agatsiko katagudukunze nta n'umunsi kigeze kadukunda ibyo katangije kandi abanyarwanda bicaye babyumve banabitekereze ino system iriho yigeze kubaho mu gihe cy'ubukoroni amateka byadusigiye nabyo na n'ubu ngubu bakidukurikirana kuko n'abandi bagenda baza babisubiramo ukeneye umunyarwanda wazi ibyo byose akabikuraho tukirengagiza ibyabaye ahubwo tugakurikira ukuri ukuri ni uko abanyarwanda twese turi ikintu kimwe nta muhutu nta mututsi nta mutwa mu mategeko akagombye kubura utundi ariko turabizi neza buri wese akurura yishyira ayo mpamvu ushobora no gusanga muri ra sisiteme mu Rwanda 95% ari abatutsi gusa kandi umubare nyamwinshi mu gihugu ari abahutu ibyo ni ibintu bibabaje kandi mba numva byibuze bakagombye babumva kuko igihugu ari cy'abanyarwanda bose gushyira hamwe bakumva ko ubuyobozi bwose uko buri ko ari ukubusanganya mu nzego zose bitewe n'uko umubare w'aba kuvuga ubwoko ntekereza kuri njye ntabwo ari ikibazo pe kuko nk'uko mu bundi bihugu bavuga ngo nylons bakavuga iki za Kenya hose ubwoko barabukoresha kandi nta kibazo kizamo Burundi barukoresha nta kibazo kizamo twebwe ubwo bwoko babukoresheye nk'iturufu kugira ngo igihe cyose abanyarwanda duhore duhigana kuko abayobozi babikoresha hubwo niwo twakagombye guhiga tukabashyira aho bakagombye kuba bari naho abanyarwanda twebwe tubirenganiramo muhutu mututsi mutwahure ubyumve ubwoko baratubeshya kugira tumarane kugira bari abarusahura mu nduru bagatsiko bagomeza basahure twebwe turi busy turimo kurwana bitewe n'amoko my friend amoko ntacyo aricyo kuvuga ubwoko runaka ntacyo bimaze kuvuga icyakamaro nuko twakagombye kuvuga ngo ururimi rwacu rw'ikinyarwanda ruraduhuza ibyo byonyine biba bihagije ubundi ugashyira hamwe tugakorera igihugu cyacu aho ugira ngo gicuruzwe tubibona tukakigaruza hakiri kare murakoze cyane amani irango tunyarukire muri kumwe gake turebe intambara zirakomeje nubwo hari ibice bimwe na bimwe RDF 23 bagiye basohokamo haba ku bushake cyangwa bukije igitutu ariko ikiriho nuko n'imirwano ikomeje ariko tukaba twagize tukabona gutya Kagame ubwo yari ari hariya muri Benin ubwo yari arimo gutanga ikiganiro mbwirwaruhame afatanyije na perezida wa Benin Patrice Talon akaba yagize ati bamaje ku kibazo cya M23 ati M23 ntabwo ari ikibazo n'ubutaka bwacu bwageretse kuri Congo
Ako kanya rwose bakongomani badatinze mapu yahise isohoka n'ibisobanuro byinshi cyane aho batwereka ko kimwe cya gatatu cy'u Rwanda mu kuvuga igice cya Gisenyi igice cya Kibuye cya Cyangugu mu by'ukuri cyahoze ahubwo ari icya Congo nkuvuga ko u Rwanda barwongeyeho nka kimwe cya gatatu cyarwo ari cyari igice nuvuga ngo ikivu cyose cyari muri Congo nuvuga ngo biriya bice urebye ku mapu ukuntu bayerekana u Rwanda rwo rwongereweho kimwe cya gatatu mu by'ukuri abakongomani bakaba bavuze bati ahubwo ntabwo ari u Rwanda rwo kuza kurekarama ubutaka bwarwo ahubwo Congo niyo yakagombye gusaba igice cyongewe ku Rwanda nkuko mapu bigaragaza kandi birahari ntabwo ari ibyo bajya gushakisha hari igice kinini cyagiye ku Rwanda ikindi gice kijya kuri Uganda akandi gaco gatoya hari ahepfo ya Rusizi ikajya ku Burundi ariko abarundi bo barabikemuye ko habayemo negosiyasiyo barabirangiza niba nanibuka neza ku bijyanye n'imipaka muri za 2014 hari komisiyo yashyizweho y'u Rwanda na Congo batera imambo ibyo birazwi birahari ariko na mapu yagaragaye ariko ikigaragara icyo dushaka kubivugaho ni iki nuko ashaka kwerekana ko intambara muri Congo mu by'ukuri gusobanura ko ari bariya bantu bavuga ikinyarwanda bo muri Congo byarananiranye turabizi twese ko yari DF Rio noneho kugira ngo se nkaho rwose abihamije ko ari buriyo ati ikibazo ntabwo ari 23 ahubwo ikibazo ni ubutaka bwacu bwometswe kuri Congo dukeneye bikaba bigaragara noneho intambara ko yabigiye gufata icyerekezo noneho aho avuze ati mu gushaka kwigarura igice cya Congo bakita ngo cyahoze ari icyabo iyi ni intambara ishobora kuzakomera cyane kandi tubona yuko mu by'ukuri nta gahunda ihari yo kuvayo kuko amatariki bagiye babaha ubona ko bagenda basa na bypassinga babizunguruka bagira gute ariko mu by'ukuri tukaba tubona ko uko bizagenda kose intambara irahari kandi bizagira ingaruka ku banyarwanda ndetse no ku bukungu bw'igihugu turimo turabona izi nzara zirimo kuza ni intambara amezi icyenda imazemo hariya kubura intambara amasasu arahenda imbunda zirahenda kugaburira bose bari mu rugamba n'ibiki byose ibyo ni ibintu byose bihenda kandi bidafite inyungu y'abanyarwanda urabivugaho iki ubu buryo noneho iri jambo rya Kagame noneho yagarutse bavuga ati ntabwo ikibazo ari mu 23 n'abariya abatutsi bo muri Congo cyangwa jenoside ihabera ahubwo ikibazo n'ubutaka dushaka ariko twe turabizi ko ari iriya korota iri munsi ya buriya butaka Eric ni iki mwari tubwira aho amani ko tubona ko rwose intambara noneho aho isura nyayo kandi dushyireka ko idashobora kuzaba nziza cyane cyane ko twabonye ko Congo igumya yitegura cyane yaraguze ibidege yaraguze za drone zibiki intwaro zikomeye cyane zitazatangira no gukoreshwa none ukabona ko Kagame yasa n'uweruye ati ndi hariya kubera ko rwose ari ubutaka bwacu tugomba kugaruza kikaba ari ikibazo noneho gikomeye noneho cyahawe izina kuvuga ngo intambara noneho yahawe izina nyirizina urakoze cyane kunsubiza ijambo njyewe ntekereza ko ibijyanye n'intambara ya Congo ko umwaka ushize itaragatangira twigeze kubivugaho yewe tubivugaho mu biganiro bitandukanye nka bitatu ntibeshye yari itarabaho ibyo bintu by'intambara ariko burya y'umunyarwanda kubenga ibyo gucika bica amarenga nuko hari ubu bintu biba bitutumba kuko n'ikirungaho kigiye kuruka kibanza kwerekana sinye ko kiri hafi ubwo rero intambara ya Congo ya M23 twari tubizi neza ko M23 cyangwa FPR ari ikintu kimwe RDF iyo mvuze ngo ni ikintu kimwe ni ukubera iki nko ku bantu bumvishe ijambo rya Kagame avuga ko nyine kuba bari muri Congo kuko wenda ntihabagiye mvuga ngo ndabimuvugiye niko yabivuze nuko atabivuze wenda mu buryo bweruye ariko nk'abantu icyo twita inyurabwenge yareruye avuga ko ari muri Congo bitewe no guharanira kugaruza icyahoze ari u Rwanda
icyahoze ari u Rwanda ni igice cyose kirimo abantu bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda batwita abanyamurenge ariko hari nk'ikintu ku rundi ruhande n'ubwira namba ririmo tuba kumenya nk'abanyarwanda tushobora kwibaza n'indira namba ya Congo ifite inyungu nk'abantu b'abanyarwanda yaba n'umusirikare wari wese wakumva kino kigano kandi akabazi ko ashobora kuzaba ku rutonde rwo kujya kurwanira intambara n'indi iriya nambara ifite inyungu ni umunyarwanda wirirwa arimo gutitira kumva ijambo Kagame cyangwa intambara ifite inyungu Kagame na famiye na gatsiko ku intambara yagira inyungu umunyarwanda ntayo impamvu ngo nayo ni ukubera iki hariya kuva kera ku bwa Habyarimana no ku bandi batangiye Habyarimana ataba perezida hari hahari hacungwa na Congo kuki izo ntambara zitabayeho igihe cyose bavandimwe bakuru banjye bashiki banjye banyarwanda aho muri hose mwicare muzi ko yuri umunyamaha cyangwa umunyamatiku urugo rwawe ntirujya rugira amahoro nawe mvuze ni ukubera iki u Rwanda ntabwo rwagira amahoro dufite umuntu nk'uriyo uruyobora kuko aho kugira ngo ashaka amahoro ateza amahoro ahubwo agafata mu karere kose bamuvuze akarere kose ni uko ubu turebye ibihugu byegereye u Rwanda mu by'ukuri nta mutekano urimo ariko turabizi ko ibyo bihugu byize kugira umutekano ku bandi baperezida bayobora igihugu cy'u Rwanda turetse wenda ibibazo abanyarwanda ku giti cyabo baba bifitaniye kandi nabwo hakaza kujyamo amanyanga kugira ngo umwe agere ku byo atagombye kuba afite bikabaho bakabasha kuko baravuga ngo ujya ikinyoma kihuta cyane kurusha ku muntu navuga ko njyewe ndahari ibintu byinshi ntajya ninjiramo bijyanye n'ubutegetsi bwahozeho bwavuyeho bwa Habyarimana kuko imyaka nari mfite ntabwo inyemerera kugira icyo mbivugaho cyane ariko byibuze iyo nari mfite yari mike ariko yabaga ya mikerekezo cyiza muri iki gihe ndimo iyo mvuga ibyo ni ukubera iki njyewe nahoraga numva nyine bavuga ngo umubano mwiza ngo u Rwanda na Zaire Congo yitwaga Zaire ariko ubu ngubu bashobora kuhindura ndi makarimba urwango runini rwa Congo n'u Rwanda kubera iki umuyobozi burya ikintu byose bihera ku bayobozi iba umuyobozi ari mubi nta munsi n'umwe abaturanyi bazagira amahoro mu by'ukuri iriya ntambara ya Congo ifite inyungu ntabwo ari umwana w'umunyarwanda ariko turabizi nkanjye nk'umunyarwanda uzi ko mugenzi wanjye yakagombye kuba nk'uko nanjye nifuza kubaho mba mbona ko gushora abana b'abanyarwanda muri iriya ntambara tuzi neza ko batazazitsinda ari ibintu bibabaje ariko kuko ku rundi ruhande ari za navuga indagu abizerera mu ndagu cyangwa abizerera mu buhanuzi ibyavuzwe ngombwa gusohora kuko bidasohoye nanone imana tujya twemera kiriho kandi akayo yaturemye ntabwo twajya tuyemera kuko igihe twasesenguraga mu myaka ishize ku bijyanye n'u Rwanda na Congo bitarabaho ni uko natwe twari dufite ibyari biturimo byadukoreragamo twizeraga ko bigombwa kubaho ari nabyo birimo kugenda bibaho
iriya ntambara nakubaza nka France ko mutima iriya ntambara ya Congo navuga ko itagutunguye yae muventura ntiyagutunguye kubera iki kuko twayivuzeho itaranabaho kuko twabonaga ko aho byashyiraga niho byashyiraga ko intambara zigomba kubaho kanoneho turabizi neza ko iriya ntambara igombwa kuba ariko ikibabaje nuko abana b'abanyarwanda bazayigoma ari benshi ibyo tubyemere hari icyo umuntu umunyarwanda hari hose akora kujya arindira ntambara nibeho byakagombye kubaho ariko kuko umuntu uri mu gihugu ukiyobora ntacyo umwana w'umunyarwanda mumariye ntagaciro yamuha amufata nk'icyo nka kwa kundi bavuga ngo iki ni ikimbwa ihazi twebwe abanyarwanda rubanda rwo hasi bano basirikare bano ba rugara nta peti ntaki abo nibo bajya kwicwa nk'ibimoni turabizi ati ariko abo ni abana b'abakina boherezwayo ibyo nibyo bigomba kwibazwaho kuko iba M23 yarimo guharanira uburenganzira bwayo ntekereza ko nawe u Rwanda rwakagombye kwinjirira kuko ntekereza ko iba Kagame ashaka kurwana muri Congo bitewe n'abanyamurenge yigeze abona Kenya iza kurwana mu Rwanda kugira ngo irinde irinde abahutu kuko tuzi ko Kenya umubare munini cyane nabo bita Bantusi bano babagikuyu abantuza harimo abagikuyu harimo abaruya abo bose ni bantu ni benshi nibo b'abahutu twavuga nko mu Rwanda Kagame nabyo kuvanga ashaka kujya kurwanya ubwoko turabizi Congo ifite inshingano zo kurinda umuturage wabo 100%. Iyo hari ibyo batumvikana bakajya ku meza y'ibiganiro Kagame arimo kubahatiriza kujya ku ntebe y'ibiganiro M23 na perezida wa Congo kuki watemera kujya mu be muri Congo ngo batabona uburenganzira bwabo buragoko bw'abatutsi ni 0.04 kuri miliyoni 100 z'abakongomani no kuvuga ko bari munsi 1500 ndakumenyesha ko bafite abajenerali bagira kuri 16 bafite abadepite bafite abaministre abo bantu nibo bakagombye kuba bavugira bagenzi babo ahubwo u Rwanda rujya kuvugira abakongomani gute niba abakongomani koko rujya kuvugira abakongomani gute ko ubwo bwoko avuga bufite abajenerali mu gisirikare cya Congo bufite abaministre bufite abadepite n'abasenateri mu myanya yose y'igihugu barimo u Rwanda rujya ku iyo license yo kubavugira ruivana hehe mu by'ukuri ni mbona nk'umuntu bita utagungira uriya bita Albert Rudatsimburwa na ejo yasohoye liste ngo y'abanyarwanda barimo ngo bafungiwe muri gereza ya Makarara abenshi barimo bafunzemo turabizi ko bafatiwe ku rugamba n'abantu nini n'aba prisonnier de guerre n'abandi n'abafatanyacyaha babo ukibaza Albert Rudatsimburwa ajya kuvuganira abakongomani gute kandi abakongomani bafite bene wabo bafite abaministre bafite abadepite b'abatutsi bafite abakoloneli abajenerali b'abatutsi bafite abadepite mu nzego zose barimo nibo bagombye kuba baburanira ubwoko bwabo u Rwanda nka Albert Rudatsimburwa biza amata ibyo byerekana ko bari abafungiye hariya ari RDF ko turabizi ko n'umuhungu wa jenerali murokora afungiwe hariya yafatiwe za Kinshasa n'uriya dogiteri bita Juvenal Nshimiyimana biseruka n'urya musirikare w'umukoloneli bitaga Santos Mugisha Ruyumbu bari bafatanyije ngo bari muri misiyo yo kuzahanura indege ya Felix ibi byose ukabona ko mu by'ukuri mu Rwanda sinzi bagenda binyuramo ari naho waje kubona noneho ibintu baze kuba vague none uvuga yitwaza ntongo ni igihugu batangiye intambara avuga ngo ni ko bagiye ngo bagiye kwiga FDLR ibyo FDLR bivaho ngo bagiye guhaga genocide ibyo bivaho ngo imipaka ibyo bivaho noneho ngo ni ubutaka bwabo ikwereka ko mu by'ukuri ikibazo ahubwo noneho simbiza ko iyi ntambara ishaka gukurura mu gihugu cyacu mu by'ukuri barimo bashaka gukururira ishyano igihugu cyacu oya niho barimo kwerekeza
ndumva harimo kugira ikibazo cya internet network yawe irimo iragenda yanga nk'impumyi kuko ntekereza ko abanyarwanda benshi ibyo bakurikira babikurikira buhumyi kuko njyebura rero mu by'ukuri abanyarwanda turi fani cyane abanyarwanda turi fani turasekeje umunyarwanda uri imbere mu gihugu ushobora kumubaza ikintu kandi uzi ko wenda banakivuze no kuri radio cyangwa kuri televiziyo akakubwira ko atakizi akaguhindura umusazi ariko iba kuko nk'abanyarwanda tuzi ko tukeneye impinduka tugakomeza kuba muri ino myumvire yo kwijya basi n'ibindeba my friend tuzapfa nk'ibimonyo kandi tuzapfa dushire kuko mukotanye nta muha afite ntazo pe iba umuntu aba yarahungisa mu gihugu yarabarangije agafata miso yo kuvangarangize n'abo hanze turabizi ko ubuyobozi bwose Kagame yabaye mu buhungiro nta wamuhize Habyarimana yari ariho ari perezida ariko ntiyigeze amuhiga ntiyigeze ahiga abandi abo bose ariko ubu uri umuturage ntiwize nimba ukiyungira kujya wihesha amahoro aho uri akagusanga kajya kugutsindayo kubera iki kuguziza ibitekerezo burya iyo uri umuntu w'umugabo uzi ko uri umugabo nyamugabo ntekereza ko utakagombye guhangana n'ibitekerezo by'undi mugabo mugenzi wawe mwakagombye kujya ku meza ahubwo mukakora debate mukeka abaturage icyo uri cyo nawe uhagarare n'ubutwa ukabwerekana muri debate ntubwerekane kwica umuntu kuko wica umuntu kuko ufite iyo mbunda ariko uwo muntu uba wishe buye ntekereza ko aba ari intwari kurusha wowe wagiye kumwica kuko icya mbere cyo uba umutinye umwereka ko umutinye ari nabyo birimo kuba mu gihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri ni uko twebwe nk'abanyarwanda tugira ubwoba ariko mu by'ukuri agatsiko karadutinya banyarwanda aho muri hose mumenye ngo waba ubakorera waba utabakorera waba ubavuga neza waba utabavuga neza ariko n'ubavuga neza nuko mfite inzi neza ko hari icyo abacaho cyangwa byaye ndi kuvuga ngo mpemuke ndamuke abenshi ni izo sisitemu basigaye bakoreramo ngaho ujya mpfa uyu munsi naramya FPR nkayiramya pe nubwo ntayikunze ku mutima ntayibizi ko itagukunze niyo mpamvu igushaka umunsi iza kukwica kandi warangije kwihindura kuri bagenzi bawe banze kwiyoboka ubwo rero ntekereza ko kuba muri ubwo buzima bwa mpemuke ndamuke mufungura amaso muze duharanira igihugu ni icyacu igihugu ni icyacu igihugu ntabwo ari icy'abantu afamiye runaka umuntu ni mugari iyo umuntu yumva ko ari mugari muri we kuki twumva ko igihugu twakirekera umuntu kuki twumva ko uwo muntu umwe yakagombye kuba karame ku butegetsi kuki tutabasha kubona amakosa agenda dushyiramo kuki tutabona ibibazo duteza mu baturage ibyo abanyarwanda nta wundi uzabibakorera ni bo bonyine bagomba kubyikorera ngo akimuhana akazi imvura ihise ubwo rero dukoreho ubu natwe dutegereze ka kandi kazi imvura ihise ko twakoze kuko barakubwira ngo nukora resorts cyangwa se wangu bivuga abanyarwanda FPR ku giti cyayo izagira titire aho niko dukora koko ibyo guhiga umuntu umwe umwe nidushyira hamwe ntabwo izahiga n'umwe iduhiga gutya kuko twanze gushyira hamwe kwishyiza hamwe nk'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu ukeza ko FPR yaza kuturasa ntabwo bibaho ariko kuko ngenda avuga wowe ugatanga amakuru atari nayo cyangwa niyo yaba ariyo akagombye kutayatanga ahubwo ukaza ukanyiyungaho n'undi akakwiyungaho kucyo naguye tugasenyera umugozi umwe FPR ntabwo yarara kuri ubwo butegetsi izo ntambara badushyiramo za buri munsi zo gushwana n'abaturanyi n'inshuti zacu ntabwo byakagombye kubaho ibyo bihaho bitewe n'umuyobozi wagira ngo nta bajyanama cyangwa nawe kuko burya ushobora kuba ufite abajyanama babi ariko nawe ufite mu mutwe hazima ukigira iyo nama
kuko abajyanama nubwo wakugira inama bwa jana ugomba kuba nawe uri standby nka 60% ku itike wihagazeho n'umpamvu igihe cyose umuyobozi udashinga cyangwa udakwiye nk'abo dufite ntabwo wakombye kuba barahawe ikintu kiriya gihugu ariko ntabwo ntabwo bagihawe bagifashe ku mbaraga kuko bagenzi abo twari twizeye bari bakigurishije bagurishije uwabayoboraga byibuze umuperezida wabayeho imyaka ingahe yose nka perezida ariko utageze wirundaho ibya mirenge utageze wicisha abaturage inzara uwo niwo muperezida navuga abaturage bakagombye ahubwo kuba banibuka n'aka ka mwanya byuza bagafata umwanya wo kumwibuka kuko buryo baravuga ngo iwe umuntu arakoze neza tujye tubimwibukiraho umuntu nawe nakora nabi tubivuge ariko kuko dutinya kwicwa aho se tuzatinya tugize ryari nabivuga tuzicwa cyangwa tukanapfa umunsi nugera igihe cyombwira umunyarwanda narangiza ubutumwa nabaha bwa nyuma ni uko umunyarwanda ahari hose yakagombye gutekereza ikintu kijyanye impinduka z'igihugu cyacu impinduka mu gihugu cyacu kandi impinduka zihuse ntabwo ari za mpinduka zo kuvuga so mu matamatama zitagira ibikorwa impinduka zifite n'ibikorwa abanyarwanda izo nizo dukeneye ubu murakoze mani banyarwandakazi nanjye nkaba nageze mbabwira iki ni igihe cyo kumenya ko nta mugabo wohora undi kandi uburenganzira buharanirwa tukaba twifuza igihugu duharanira ko twagira igihugu aho ibyiza by'igihugu bisangirwa n'abana bacyo apana aho uzasanga agatsiko cyangwa abantu bakeya bigwijeho ibyiza by'igihugu aho usanga abaturage barazwa rwa nkwambi basoreshwa imisoro ya hato na hato idashira bikaba aribyo bigenda bibamanura cyangwa bibagumisha mu bukene bw'akaramata ariko mu gihe tubona ko abo mu gatsiko bagenda bigwizaho imitungo kandi ni mu gihe birigaragaza cyane kandi nazo ngaruka tugenda tubona mu gihugu nkaba navuga ngo rero banyarwanda muhaguruke murwanirire uburenganzira bwanyu muvuge ibitagenda muharanire kwishyura ukizana muharanire kugira igihugu kigendera ku mategeko muharanire kurwanya akarengane nk'uko mutagatifu Kizito yabivuze ati ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu kandi akababaro k'undi kajye nawe kakuraza ishinga aho bavuga ko mu by'ukuri niba wumva ko ikintu ari kibi kuri wowe wakomye kumva ko no kuri uriya nawe ari kibi nkaba navuga ngo rero ni ahacu ni ahanjye ni ahawe ni ahuriya guhaguruka tugahuriza hamwe ubundi tugaharanira uburenganzira bwacu tugaharanira igihugu kigendera kuri demokarasi tugaharanira igihugu kigendera ku bumwe n'ubwiyunge tugaharanira igihugu kigendera ku butabera aho abantu bose bareshya imbere y'amategeko banyarwanda banyarwandakazi nk'uko bisanzwe rero turabizi neza ko insinzi iri ku ruhande rwacu kandi amaherezo y'inzira ni mu nzu nk'uko buri munsi nk'uko mbabwira nabwira ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza murakoze nongere rero amani ngushime mu izina rya radiyo ubumwe mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu ibiganiro bya radiyo umwe na kadashira naho utaha